Mwaka kaza none kuri Barata Drive TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Muri kumwe nanjye Dorothe Uwimpuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza ariko mbere ya byose mbanje gushima cyane by'umwihariko abantu mukomeje kudukurikira tubimbonera muri like muduha ku byigisho tugenda dutambutsa ma comments mudushirira kuri channel abandi twandikira kuri social media zitandukanye WhatsApp Messenger ndetse na Facebook kwa arizo nkunda gukoresha Imana ikomeze kubaho umugisha ukuri ndanyuzwe ku bw'ibyo ngibyo ariko abantu mutarakora subscribe rwose nabasaba kuyikora kandi mugakora no kukazugira kugira ngo video tujye tutambutsa zibashe kubageraho ngira ngo ni ibyigisho byinshi byiza bibasha kubafasha kandi ndetse bitanagufashije ubasha kubisangiza undi ubona byafasha niyo mpamvu ngira ngo mukomeze gutera inkunga muri ubwo buryo bukomeye mbere kugira ngo nkomeze banje gukomeza abantu bafite ibibazo byinshi uyu nose duhura n'ibibazo byinshi ariko dufite Imana mu ijuru ibasha kudukomeza kandi katuba hafi aho umwana w'umuntu wese atabasha kugira niyo mpamvu abafite ibibazo mu rukundo bitari kugenda neza barimo kurira abari mu ngo zigoye zituma bibaza icyo gukora bakibuze nagira ngo mbabwire ngo mukomere kandi burya nta mvura igwa idahita nkuko nta n'izuba riva urikomeze kubiteka byose niyo mpamvu mbabwire ngo muhumure Imana irahari kandi igihe gikuru gisohoye uzabasha guhabwa ibirushijeho kuba byiza reka tukomeze mu cyigisho uyu munsi tugiye kurebera hamwe ijambo rikomeye cyane rivuga ngo menya nimero yawe shaka nimero yawe ugiye kumbaza uti se ibyo bintu uri kuvuga ni ibiki tumenyera yuko mu buzima busanzwe iyo umuntu agiye mu isoko agiye kugura umwenda agenda kugura akoresheje nimero ye umwenda umukwiriye ni kimwe n'inkweto iyo ugiye kugura mu isoko inkweto nimba wambara nimero 40 uragenda ukavuga uti ni mumpe nimero 40 bakakwereka inkweto zose zihari ugahitamo ariko noneho hari igihe ushobora kugenda ukabona nimero 41 cyangwa 42 ukabona niyo ikuguye ku nzoka ukabona niyo ukunze wanyuze ukavuga uti oya nubwo nambara 40 ni mumpe 41 ndabona ariyo nziza ukayitwara byanze bikunze igihe kiragera uko ugenda urushaho kugenda iminsi yicuma za nkweto kuko zitagukwira zigenda zijabuka ugerageje no kwihuta ziragucika zikavamo ni kimwe ni mu kinyuranyo iyo ubabwiye uti nubwo nambara 40 mumpe 39 uyihatamo ikirenge noneho inkweto ukazambara uko urushaho kugenda zikakurya ziguca ibisebe ntabwo mpamya neza yuko uko kuna inkweto zikomeza kuguca ibisebe ukomeza kwihangana gukomeza kuzambara niyo mpamvu igihe kigera inkweto ukazikuramo kugira ngo uhumeke kugira ngo wumve uguwe neza uzikuramo ariko niyo uzikuyemo byanze bikunze usigarana inkovu za bya bisebe inkweto zaguciye ni nayo mpamvu aho ugenda hose ubasha kwireba ukahita ubona zaho no mu buzima bwacu busanzwe nuko bimeze iyo ugiye gutoranya umukunzi cyangwa se umuntu mugendana muri uru rugendo mu buzima ni kimwe n'uko kuntu ujya gutoranya inkweto haba hari abakobwa benshi abagore benshi ugahitamo umwe ariko se uwo nguhisemo kuko niwe ubukubereye tujya tubona hirya no hino ingo ziragenda zisenyuka abantu ukajya kubona ukabona bamaranye ukwezi bamaranye amezi 5 umwaka se imyaka 2, 5, 10, 20, 30 ukabona baratandukanye ese biterwa n'iki nagira ngo wowe nkurikiye inshuti yanjye ukurikire kugeza ngo dutangirane dusoze urajya kumva wumve neza impamvu nyamukuru ibitera abantu benshi bajya bibaza ngo kuki uriya mugore n'uriya mugabo batanye kuki uriya mukobwa n'uriya musore barekanye agira ngo ubwire ngo ikibitera ni uko umwe wese abagiye kureba nimero itariye umwe aba yafashe nimero itariye reka mbahe nk'urugero iyo umuntu afashe umugabo ufite imyaka 50
ashakanye n'umugore w'imyaka 25. Byanze bikunze mu buzima busanzwe bitewe n'igihe ntago aba bantu baba bakunda ibintu bimwe. Niyo mpamvu kungwa nyinshi zimeze gutyo bakunda gushwana. Ugasanga umugore arikundira gukina, arikundira gusohoka, umugabo ari mu bindi. Bagahora babipfa umugore igihe kikagira akamucika. Si ibyo byonyine, uzasanga umugore yagiye gushakana n'umugabo utize we yize. Agashaka n'umugabo udafite amafaranga we ayafite. Byanze bikunze kubera yuko umugabo igihe cyose ahora yumva yuko ari uwo kubahwa, agira complex. Akavuga ati umugore arantuzuguza amashuri, umugore arantuzuguza amafaranga ye. Ariko nyamara mbabwiza ukuri, hari ingwa nyinshi umugabo aca bugufi akumva neza yuko uwo mugore ko yaramushatse amukunda, ibyo ngibyo by'amashuri n'amafaranga nta kintu bivuze, bakabana neza. Ariko ingwa nyinshi zisenyuka ku bw'icyo kibazo. Umugore aba afite amashuri, umugore aba afite amafaranga, umugabo ate afite, agahora mu nduru avuga ati uransuzuguye. Yaba agiye mu kazi atugugiye mu bagabo, yaba agiye gusura inshuti atuguri mu bagabo, yaba agiye mu ishuri cyane cyane ko n'uyu munsi kugira ngo umuntu yumva hari ukuntu agomba kumera ajya no ku ishuri atuguri mu bagabo, yataha induru zikaba zose, abarara hanze reka hirya no hino ntimwababara, abakubitwa buri munsi ntabwo mwababara. None se ugira ngo hari umuntu n'umwe ushaka kwishimira kuba mu rugo rumeze gutyo rw'induru, aho umuntu akubitwa, aho umuntu arazwa hanze? Ntekereza yuko nawe nkurikiye ibyo bintu ndumva ari wowe bibaho, ntabwo wabishobora. Niyo mpamvu nshuti zanjye, abantu benshi mujya mubona ngo batandukanye nicyo cyinshi bapfa. Ariko ikintu gitandukanye, umugabo iyo ari we ufite amafaranga menshi, iyo umugabo ari we ufite amashuri menshi, umugore ari hasi yiwe mu bijyanye n'imibereho yo muri kino gihe, uzasanga umugore ategetswe kugenda nk'uko umugabo ashaka. Kubera iki? Umugabo afite icyubahiro, yumva neza yuko umugore agomba kumugandukira kubera yuko umugabo we afitemo n'inyungu. Atabikoze uko nguko ashobora no gushiduka umugabo yashatse n'uwundi mugore cyangwa yamuciye n'inyuma mu bintu nk'ibyo ngibyo. Niyo mpamvu rero muzasanga abagore benshi bafite abagabo bafite amafaranga menshi banize cyane, bo bafite ubutunzi navuga cyangwa sitatu yabo sosiyali iri hasi, bakunda ukagira ngo babana neza ariko bakagerageza kwihambira. Niko nabyita ni ukwihambira, kuko akenshi niyo umugabo yaguca inyuma umufiteho inyungu, nkeka ko udashobora no kunyeganyeza umutwe. Nta n'ikintu wavuga. Uko uravuga uti se ndagenda uyu nguyu n'ubundi arazana n'uwundi, byose ni kimwe, ugakomeza ukaguma aho ngaho. Niyo mpamvu nshuti zanjye rero mube maso, by'umwihariko abantu batarashaka. Nagira ngo muhe agaciro ibi bintu. Iyo ugiye gushaka umuntu, reka dufate nko mu rugero, abantu nk'uko twabonye ko mu nkweto haba amanimero, burya no mu bantu haba amanimero. Uzajya kukureba n'ikintu kibigaragaza. Iyo ubajije umukobwa utarashaka ati wumva washaka umugabo umeze ute, arakubwira ati ndashaka umugabo ufite imodoka, ndashaka umugabo ufite inzu, ndashaka umugabo wize, ndashaka umugabo usenga, wubaha Imana, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko se nshuti yanjye, wowe urimo kuvuga gutyo, wowe ufite amashuri angahe kugira ngo ushake umugabo ufite amashuri? Ufite amafaranga angahe iki kuri konti kugira ngo wifuze umugabo ufite amafaranga kuri konti? Ufite imodoka zingahe kugira ngo wifuze umugabo ufite imodoka? Yagiye nshuti zanjye, ibyo byose ntabwo byibyo byubaka urugo, kuko ushobora kumushaka ari byo umukurikiyeho, ugashaka umugabo kubera nimero afite. Mvuge ngo dushyize nk'abantu kuva kuri nimero ya mbere kugeza kuri nimero ya 10. Niba umugabo ari kuri nimero y'icumi, 9, 8, 6, 5, wowe uri kuri 4 ukumva ushaka umugabo wo ku 8 cyangwa se kuri 4 cyangwa kuri 6, ngira ngo akenshi ubaye utamukunda. Byanze bikunze igihe kiragira ntabwo mwumvikana, kuko uranamuregora uranamuremerera, kuko wagiye kumushaka ukurikiye ya nimero yiwe. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye mube maso muhumuke, nujya gushaka umugabo kubera nimero ye ntabwo urugo rwanyu ruzaramba, kuko byanze bikunze uzamurushya, yumva ararushye nono atangiye gukora ibindi bintu udatekereza ko yakora. Ni kimwe n'umugore uri kuri nimero 6, 7, 8 ujya gushaka umugabo uri kuri 2 cyangwa kuri 3, uri kuri 4, uri kuri 5 se. Byanze bikunze ntabwo akenshi bigenda neza. Umugabo aravuga ati uransuzuguye,
Nubu bagu telefonye uturi uri gutelefona n'abagabo. Nimba ugiye mu nama z'akazi bavuga ati ugugiye mu bagabo. Byanze bikunze murane mu nduru. Niyo mpamvu uzasanga harimo umugore avuga ati ibi bintu nago bishoboka. Noneho avuga ati noneho ndumva nagufasha ukagira gute ukajya mu ishuri. Ndumva nagufasha nkaguha amafaranga ukagira ikintu wakora. Uzabicunge neza. Iyo umugore afashe amafaranga agahaya umugabo kugira ngo agire ikintu akora. Iyo amugabo amaze kuva kuri ya statu yarariho kuri nimero yarariho kuri kabiri gatatu akazamuka akagera ku rugero rumwe n'umugore atangiye kubona umugore batajyanye. Ahenshi hazengurutse muzabibona. Akabona umugore arashaje kandi yamushatse atabibona ko ashaje. Akabona umugore afite isura mbi kandi yabibonaga. Ahubwo agatangira kumva yabaye umugabo noneho complexe zashize agatangira areba kuri babandi bari kuri nimero zo hasi. N'abakobwa batoya n'abagore batoya babandi bakeneye kuri amafaranga yiwe babandi ashobora gutegeka uko yishakiye. Aho hantu rero bigatuma wa mugore batangira kubana nabi noneho bikarangira batandukanye. Niyo mpamvu nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza. Menya nimero yawe, shaka nimero yawe. Ariko biba na byiza muri izo nimero zose iyo harimo urukundo rutari uburyarya, urukundo rudashingiye kuri nimero runaka, byanze bikunze urugo rugenda neza. Erega n'abantu benshi mubona bakiri mu ngo uyu munsi si uko babubatse neza. Uzasanga umugore yirirwa aganya hirya no hino ati umugabo wanjye arancika, umugabo wanjye arajya mu bagore, ariko nta kundi yabigenza. Uzasanga noneho mu kinyuranyo umugabo we waketse ko umugore arimo kujya gute ari kujya mu bagabo amukeka. Nago umugabo wabyihanganira ahita avuga ati turarangizanye nta kundi. Ngira ngo mukomeze mwumuke mube maso. Umugabo nanone hari ibintu bijya bitangaza. Umugabo noneho yashatse umugore bahuje nimero, bahuje ubushobozi, bahuje amashuri, nta kibazo, babanye neza. Umugore aramushatse amugezeje mu rugo. Noneho akigera mu rugo umugore akavuga ati reka tubanze mu buryo bwo kwiyubaka dutere imbere. Agafata amafaranga akajya arihira wa mugore akajya mu ishuri. Yamara kugera mu ishuri ugasanga umugore uko arushaho kukuba ari kumwe n'abandi bantu atanye kubona ko umugabo batakijyanye. Ugasanga nanone bibaho akaba aramucitse yigire muri babagabo be. Ugasanga ahise ashaka umugabo muri babandi bahuriye mu bintu nk'ibyo ngibyo. Ugasanga noneho wa mugabo asigaye yumuwe amanjiriwe. Nagira ngo mbabwire inshuti yanjye, akenshi hari igihe umuntu akubeshya ngo aragukunda ahubwo yagushakiye kubera nimero ufite. Ube maso muhumuke. Hari umugabo ugushaka kubera nimero ufite, hari umugore ugushaka kubera nimero yawe. Agiye kuguprofita nta kindi kintu gicyacya akuzaniye. Niyo mpamvu inshuti zanjye abakobwa abagore mu nkuru iki, mbere yo gutekereza ngo ugiye gushaka umusore cyangwa umugabo runaka, banza wiyubake nawe. Ujye kumushaka udakurikiye nimero ye, ahubwo ukurikiye we. Noneho hari n'ibindi bintu bijya bibaho ukavuga uti ndashaka umugabo usenga, ndashaka umugabo wubaha Imana. Inshuti yanjye, wo kuvuga ngo urashaka umugabo wubaha Imana, vuga ngo ndashaka umugabo uri mu idini nsengeramo. Kuko uzasanga abantu benshi babana basengera mu idini rimwe batumvikana. Aho ugasanga umugabo udasenga n'umugore usenga barabana bagashyikirana. Ni ukubera iki? Umwe aba yashatse nimero yiwe. Uzasanga abadivantiste babiri babana badashobokana, abadeperi cyangwa abandi baprotesta basanzwe babana batumvikana, ariko uzarebe usanga umuyisilamu ni mu adventist barabana bagashobokana. Ese ni ukubera iki? Niyo mpamvu nshuti yanjye iyo uvuze ngo umuntu arizera, nagira nkubwire ngo kwizera birenze uko nguko tubitekereza. Ntabwo kuba uri mu idini runaka biri byo bisobanuye ko wizera. Dufite Imana imwe yaturenye twese kimwe, abantu benshi bayizera mu rugero rwabo. Niyo mpamvu uzasanga abantu benshi baratandukana kandi ngo barasenga, abantu benshi baratandukana bari mu idini rimwe. Nagira ngo rero muhumuke kuvuga ngo umuntu arizera. Nta n'ikintu kibi kibabaza cyane nko kugira ngo ugwe ku muntu cyangwa uhumire ku muntu musengana ajya gukorera biriya bintu by'iyicarubozi nk'ibyo navuze kare. Ngaho agukubita, akuraza hanze, aguca inyuma kandi ngo murasengana. Icyo kintu kirababaza cyane. Niyo mpamvu nshuti yanjye ngira ngo muhumuke mu maso. Abantu mutarashaka mugire ngo ibi bintu ndi kuvuga niko bigenda kenshi. Nugira umugisha ukabona umukobwa ugukunda adakukundiye nimero ufite, urahirwa.
nugira umugisha ukabona umusore cyangwa umugabo ugukundiye nimero ugukunze wowe adakunze nimero uriho cyangwa ufite urahirwa nyuma mu rero nshuti yanjye ngira ngo mukomeze mube maso uko abantu benshi barihisha ugashiduka wageze mu rugo rwo cyangwa wamugejeje mu rugo akari umenya imico ye mbere utajya guyibona ariko hari n'ikindi gihe kibaho ukabura nabibona ukavuga uti ndi umuntu w'Imana nzamwihanisha nshuti yanjye zirikana neza yuko uyu muntu ari mu gibushorishori bw'igiti uri hasi aramukurura ntabwo uri mu bushorishori akurura uri hejuru mu giti uri mu bushorishori ntakurura uri hasi ariko uri hasi arakukurura akakumanura niyo mpamvu uvuga ngo urashaka ngo umuntu ngo kubera yuko ngo uri umukirisitu uzamwihanisha ibyo ngibyo byibagirwe nta hantu biba rero abantu benshi mufite ibibazo byo kwibaza ngo kuki ingo zisenyuka kuki abantu batandukana kuki umugore yataye umugabo kuki umugabo yataye umugore nyamukuru naho ngaho umuntu abagiye gushaka nimero itariye ese wowe urumva hari ikindi kintu wambwira cyatuma abantu batandukana nyandikira muri comment kugira ngo dukomeze gusangira ibi byiza nibi video hari ikintu kubwiye ona like kandi uhe ukora subscribe ndetse ukore no kukazogera kugira ngo video tujye dushyiraho zibashe kugeraho byihuse cyari bicira kwa namwe na kumwe nange dohote uwe muhi naho ubuta muri video ikurikira bye bye.